Uko kugenda mu modoka bari bari. No, Simba Wamanura uwo mukapu. Iyi video uraza kuyishobora eme yo gufilima muri kuganira mu modoka. Na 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 na. Shyira kamera Bla imbere. bla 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 bla. Hano ubu tugiye. Dufata hano. Igihe hariya nyine. Ikamembe, Ikamembe. Munyenga ruzine. Yeah. Umunyenga ni ukurya amaka. Dore n'ibisheke mwawe. Ntubifilime. Reka mbereke umuntu utari bwagende mu modoka bwa mbere. Dore ngo Ndahari. Ni ubwa mbere nyicayemo kuva nabera. Yewe biragusa. Mana. Ibiti birimo biragenda. Njye nzoga ejo. Bwa 12. Nzoga ejo. Kabese we ni hano ndaje. Uri kubona imisozi igiye kukugwa. Najyaga numva abagore bo mu mujyi bagenda bicaye, kumbi ni uku. Uzi ko ari Genda gutya. wicaye, usiba kwicara nabi. Ntanababeshye to. Bakicara nabi bababaza imbere zabo. Ntiwirukanke cyane, ni kwa biriya byuma bibiri. Ahazi, ariko mana habaye kure kandi nari ngikeneye umuziki. Abaye hafi. Dore ngo turahashitse. Ese ko dushitse vuba ntiririye umunyenga mwuko abyaramwe? Ni ahangaha. Hariya kuriya kana gahagaze. None nahabi hazanye. Ruzi ahantu wari uhazi? Vugisha ukuri. Aha hantu ntabwo nari. Sinkuzanye mu mujyi. Ikigaragara cyo ni ubwa mbere ngeze muri zino karitsiye. Ntabwo nkuzanye mu mujyi. Umusaza wanjye se imodoka yamunaniye, ntabwo azi gutwara. Nyabuna nune muri rigori. Umusaza wanjye ntabwo Nyabuna azi gutwara. udatuma mpfa. Arabizi kubera ko hano hagiye iminsi haramuhushije. Ese mubeshye. Dore mugabo ntabwo bazi imodoka dore. Uriya mukire bajyaga bavuga uri kuzamuka. Rero ni aha twashitse. Ko hari ibyatsi. Aya, ariko hameze neza. Ndetse neza Nta ni makara ukuri. arimo. Kuba rero runo rupangu Uzi wowe. ko nzagukinisha uwashoye imyumbati bayikwambuye sha. Uzakinisha nde?